ndana sohoka ngo ngo kirareba nk'igihumiro uyu mirasuwo akavuga ko ari umusazi ngo arwaye sida akaruma abantu ngo afite igipapuro ngo cy'ubusazi n'abaturage batuye mu kagari ka Kabuga ya kabiri mu murenge wa Rusororo ho mu mudugudu wa Nyagakombe bavuga ko bazengerijwe n'umuturanyi wabo witwa Mukamurenze Esperance ngo ufata amabuye agatera hejuru y'amazu yabo ngo abandaka batuka ndetse kandi ngo ntasibe no kubakubita abaganiriye na BTN TV babigaragaje muri ubu buryo afite ngewe uwo mugore bita Mukamuyenze Emirasi yita umusazi kandi ni muzima Emirasi uwo akavuga ko ari umusazi ngo arwaye sida akaruma abantu ngo afite igipapuro ngo cy'ubusazi ariko nta kuri dufite kwimfatizo arara ntera amabuye akirwa ntera amabuye akantu ko ibitutsi by'urukoza soni abaturage barabize umugabo yaraje amukinguje yanga gukingura nibwo amenye kiriya kirahure amaze kukimena amujyana buri kati kumujyana buri gade rero ubwo yarafunguwe akajya azengereza uyu mukecuru ngo debo n'ubuguru bwako ubwo kameze ngo kirirwa gasekura abana mu isekuru ese wa mugore wamubonye asekura abana mu isekuru mbese ntagiye atatu zengereza iyi nzu ayigura ntabwo twigeze tugura ariko akazengereza uyu mukecuru ni njye yabanjije ngo ndihera hamwe unasekuye abana iwanyu ni Rwamagana nanjye nka iwacu akaba ari inaha muri Bwanajya akirirwa ntuka ugomba no kujya kumurega ngo harya wavuye kundega ngo bazankuraho iki umugore uri aha wa mana yaratuzengereje nkasoma ishapu ntamwihorera ujyana sohoka ngo ngo kirareba nk'igihumiro aha kandi bakomeza bavuga ko ngo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bakora raporo ngo yewe bayigeza ku buyobozi bw'akagari ka Kabuga ya kabiri ngo bakababwira ko iyo raporo nta kimaze bityo umudamu ngo ntabashe kuba yakurikiranwa ikibazo mfite kugeza aka kanya kinshavuza ni uko umuntu abaturage bamukorera raporo mu nteko y'abaturage raporo wageza kwa gitifu akakubwira kandi bamusaba kugira ngo atehe iyo kashe uyijyane kuri polisi wa muntu bamujyane kumusuzuma nibasanga arwaye bamukurikirane bamuvure nibasanga ari ubugome yifite bamukurikirane gitifu akaruzimiza nicyo kibazo mfite hari ubu ntabwo umuturage asataka ngo atabarwe uwo muri Nyagakombe bakomeza bifuza ko bagakwiye gutabarwa bakaba babakiza uyu mudamu witwe Esperance kuko bajengereje atangiye kubutuka jya gufata umwenda wigendere ndamubwira ntese unahora mpunga urugo bikagenda bite none rero bantu b'Imana niba igihe kigeze cyo kugira ngo Imana irenganure indushye irenganure abapfakazi nimuturenganure kuko turayobewe urajya mu nzego zo hejuru bakakugira umusazi urajya mu nzego zo hejuru bakakugira uko bishakiye twe turifuza ko bamudukura impande umunyamakuru wa BTN TV ubwo yageraga kwa Esperance yasanze yagiye ndetse kandi no ku murongo wa telefone tumuhamagaye dusanga telefone na iri ku murongo umunyamakuru wa BTN TV yageragezaga kuvugisha Umuhoza Rwabukumba umunyamabanga nshingwa y'ikorwa mu murenge wa Rusororo ntabwo byigeze bidukundira gusa tukaba tuzakomeza kugerageza kumuvugisha mu gihe azaba yagize icyo atangariza itangazamakuru ku bw'iki kibazo aba baturage bagaragaje iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha nge ndi Jeremy Iradukunda ini BTN TV mu mujyi wa Kigali ni nyuma y'inkuru BTN TV twabagejejeho y'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Rugarama ya mbere mu mudugudu wa Karambi batabazaga bavuga ko babangamiwe n'umusore witwa Dusi wigize igihe azi nk'uko basobanuraga iby'uyu musore ikibazo dufite hano nk'abaturage hano muri Rugarama ya mbere dufite ikibazo cy'ubujura bitewe na Dusi kandi Dusi iba mu buryo buteye icyuho agafatanwa ibintu kwambura abaturage hano mu ifamu ya Ngarambi kandi akiyambutsa ubusa yitwaje urumujyanywa kandi agafata abantu ku ngufu asambanya abana kandi icyo kintu bari nakimufungiye ageze mu rukiko arataha kwibaza impamvu yiba kuki ataha biterwa n'iki ese ubuyobozi bwo ntabwo buturenganura kandi atera abantu nijoro ahangaha hari abaturanyi yateye umukecuru
yahereye 2012 kugeza muri imyaka turimo 2024 na 2024 kandi niko afungwa niko agaruka agenda afungwa agaruka kandi ntago ari muri umurenge gusayiba umurenge wa Matimba nuko umurenge wa Mushiri nuko kandi agenda afungwa mu byo bitandukanye akata kandi bavuga ko akoresha imiti imwakuye muri Uganda uyu yakwiye gusambanya abana arabasambanya uko byari ibimenyetso yafatiweho arafungwa ajya kuri libu agera Nyagatare ajya mu rukiko arafungwa arataha ise tukibaza impamvu mu kuki umuntu amara amezi atandatu ayarafashe umwana kandi abigaragaza n'ibimenyetso bigaragara ise yaba byabitibuka kuki impamvu yaba ari iyi usariba asambanya abakobwa yiba imyenda yiba inkweto imyaka yayimaze mu nzu kujyana abakobwa mu miyenzi mu mafamu gutyo n'ibindi guhera 2012 yiba kugeza ubu ngubu akiba asambanya n'abakobwa iyo yibye baramufata bakamujyana kuri polisi yamarayo nk'ukwezi cyangwa ibyumweru kubera batagira aho ndagikurikirana bakamufungura akongera kwiba gufata ku ngufu kumba nyine nko kugushuka akagufata wowe mukobwa utabiteguye akaba yaguteye inda gutyo nyine araza nkanjye w'umukecuru nari ndyamye asanga ndicuye aratangira akongeza amatara aje nyuma kandi nzugi ngo yumve ko ndi kumva ngo abone uko yacukura inzu asanze ndi kumva rero ahagaze ku madirisha ambonye ko nzamuye rido ryo ry'idirisha ahita afata amabuye aratangira aratera atera n'ikirahure ikirahure kivamo ubwo rero icyo mbabwira kandi afata n'abana ku ngufu n'abasambanya aha bakomezaga bagaragaza ko inzego zigiye zitandukanye z'ibanze zizi iby'iki kibazo akabiri baheraga basaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo ashobore kuba yafatwa ese umutekano dufite nkatwe mwaturinganura mukamufunga noneho mukagira ubyo mwafashemo mu buyobozi bw'umudugudu n'ubw'isibo n'ubyo bw'akagari nicyo kibazo dufite kuba umugabo dusi nta nubwo n'umugabo n'umwana uri hagati y'imyaka 17 kandi yanze gufata irangamuntu nk'abandi nicyo kibazo dufite mwadufasha ubuyobozi bw'umudugudu burabikora n'akagari bukabikora kandi akajya kuri ribu ribu nayo ikohereza umuntu ko ajya muri transit yagera mu rukiko rero akagasanga mukamwanya aragaruse kandi atari n'amazi atandatu ashize ariko rero icyo dushaka kugira ngo nk'amwe mw'abayobozi mudufashe dusa rwose mu mushakisha uko bikwiriye mushandikishe dusa mu mukure hano mubyane mu byo kumufunga anakatirwe bamwigishirizeyo wenda yajeyo yavayo dufasha kuka wenda ko kugira kandi hari na benshi yigisha munamufashe yanababwira n'abafatanyaga nabo kunywa urumogi no gufata abana no kwiba nibyo mbese ibyo akazafa akora nako ngako ni mu gihe kuri ubu ngubu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musheri avuga ko ibivugwa n'aba baturage kuko ariko bimeze nawe akavuga ko nk'inzego z'ubuyobozi batangiye guhigisha uruhindu uyu duse kugira ngo ashobore kuba yafatwa maze ashyikirizwa ubutabera nitwa Andrew Ndamage umuyobozi w'umurenge wa Musheri kugira ngo yigere afatwe kuko yari amaze iminsi yari yarafunzwe akekwaho gutera abakobwa inda ariko urukiko ruramurekura tumukurikiranye dusanga yaturekeye Uganda ubwo rero niba yagarutse tugiye gukurikirana dufatanye n'abaturage kugira ngo tubarindire umutekano muri iyi minsi icyo twasaba abaturage gusa ni uko baduhaye makuru aho bamubona hari neza kugira ngo dufatanye nabo kumushyikiriza inzego z'umutekano Remi Ngabonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri Mukayisenge Ernestine ni umwe mu babyeyi bagizweho n'ingaruka nuko kuba kuri iki kirwa cyankombo nta muganga uzwi nka Dr. Uhaba avuga ko mu minsi ishize yasamye inda abaganga bo ku kigo nderabuzima cyankombo baramufasha ariko biranga bamwohereza ku bitaro bya Gihundwe nyamara ngo basanga yaviriye kunda bituma umwana wagirwaho n'ubumuga bwa burundu ubamaze imyaka 2 n'igice ateguka atanicara siwe gusa kuko babisangiye n'abandi batuye kuri iki kirwa nk'uko babivuga yuko byagenze nagiye kubyara gusohokana igisanzu ngezeyo ntangira kuva amaraso menshi cyane ntarabyara noneho baganga bakora ibishoboka biranga baravuga bati ntibwambere tubone iki kibazo kigenda gutya umubyeyi abashe kubyara
noneho igihe kigeze wakoze ibishoboka burundu ubuyobozi igihumbi nyine mva kuri centre de sante bambetse kugenda n'amaguru noneho tugeze ku busenganga ambulance nayo ikenda kuza turangiza n'amasabiri turi kuyitegereza mba ngombwa ko umwana ari bwangirikire mu nda kubera amaraso akajya yanywera mu nda ngeze igihundwe barambwira ngo batangiye kuva ryari nababwira ngo ngeze kwa muganga ntangira kubona amaraso ntabwo natinze mu rugo noneho bambyaza umwana aza yananiwe cyane byo gupfa muganga arambwira ngo wabyaye umwana unaniwe cyane byo gupfa tumujyanye muri bomboni ntabwo tuzi niba ari buramuke keretse imana nikore ibitangaza isigaye imana izabikora ubwo nyine muzana mu rugo tugumyaho ngira ngo azicara cyangwa se azarya yakigeze biranga kugirana n'uyu munsi umwana arangije imyaka 2-5 ntabwo aricara nta nubwo avuga ntanabona ntarya nta bufasha niyo mpamvu tuba dushaka dogiteri ni ukugira ngo nimba twageze hano bajye badufashiriza hano tutiriwe twomoka amazi cyangwa se igihe cy'imvura ngo tuze kubura ikintu kiri budutware kubera ari mu nzira y'ibyondo icyo basaba ni uko uyu muganga uzwi nka dogiteri yaza ku buryo ibyajya binanira umuforomokazi yamufasha icyifuzo cyanjye ni uko baduhereza umuganga akajya adufasha kugira ngo bigende neza kuko hari igihe umuntu aba afite uburwayi bukomeye bikaba ngombwa ko bamujyana igihundwe kugira ngo ajye kubonana na dogiteri ariko ari hano kugira ngo umuntu bahita kumwohereza igihumbi dogiteri yabanza kureba ikibazo gihari niba atari imiti ihari akayitumiza cyangwa wenda akajya yohereza uwo muntu dogiteri aje bazajya bohereza umuntu igihumbi bihita bikemuka vuba kubera ko aba ahibereye yahise amenya ikibazo cy'umuntu afite umwe mu bakozi b'iki kigo nderabuzima utashatse ko BTN TV mufata amajwi n'amashusho avuga ko uyu mudogiteri yahahoze nyamara ngo amezi 6 arirenze atarahagaruka cyakora umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr Kibiriga Niseti ahakana aya makuru y'uko uyu mudogiteri amaze amezi 6 atahagera ahubwo akavuga ko hagera gake kubera ibura ryabo cya mbere ni uko bari abaturage mu by'ukuri nta nkombo kuko bakeneye umuganga kandi nibyo koko hari ahantu bakeneye umuganga uhoraho ariko bitewe n'ubuke bw'abaganga twari twashatse igisubizo cy'uko haboneka umuganga wajya ukunda kujyayo cyane cyane muri supervision kureba bimeze bite hariya ubu rero muri iyi minsi ikintu cyabayeho ni uko frequence zo kujyayo nizo zagabanutse ariko ubundi muganga arahari ntabwo mpamya ko ari mu kwezi kwa gatandatu kuko mu by'ukuri abaganga baragabanutse hari n'abaganga bagiye basezera akazi hano mu karere kacu bituma rero noneho umwe wajyagayo inshuro nyayo ari we uzagabanutse ariko turaza gukurikirana turebe mu by'ukuri niba koko nk'uko murimo mubivuga niba ari byo ariko icyo nzi ni uko aracyahari ahubwo cyagabanutse ari inshuro yajyagayo umurenge wa Nkombo uzengurutswe n'amazi y'ikiyaga cya Kivu ukaba ufite ubuso bwa kilometero kare 27 utuwe n'abaturage bavuga ururimi rwihariye ruzwi nk'amahavu bangana n'ibihumbi 23,557 iyo umurwana niwe n'ikigo nderabuzima cya Nkombo yoherezwa ku bitaro bya Gihundwe nyamara kugera ku mwanya we Kivu kugira ngo afate ubwato ntibimworohera kuko udakoresheje amaguru bamuheka mu ngobyi ya Kinyarwanda Akimana Ernest BTN TV ku kirwa cya Nkombo mu karere ka Rusizi.